muri Zaburi 92:12 biravuga ngo twigishe kubara iminsi yacu uburyo dutunga imitima y'ubwenge. Imana ntizikorana n'igifu. Igifu cyojana iby'Imana gute se cyukikagira gute ntakocogira. Ariko Imana ikunda abagabo b'abanyabwenge kandi bafite ubwenge bahishuriwe n'Imana. Zaburi igice cya mbere haravuga ngo hahirwa umuntu utagira gute, utagendera mu migambi y'ababi, tiyicarane niki, tukaza wicarana n'ababandi, tukaza wicarana n'abakobanyi. Kwizera gutuma tugera ku byasezeranijwe. Ikindi ndacyari kukwizera, kwizera gukuraho gukorwa n'isoni n'ubwoba. Nicyo kintu kizagikuraho ubwoba no gukorwa n'isoni. Muzamwizera Imana. Yesu yaravuze ngo byose hatabuze n'akantu kamwe bishobokera bati, ntabwo bishobokera abantu bavuga azashaka arabacya, ntibishobokera abantu basenze bagakoboka amavi k'igitumba, bishobokera abize. Uzushira kwizera imbere. Amasano tugirana n'Imana si ukumenya kuririmba, no, si ukumenya gusenga, si ukumenya gusirimba, si ukumenya kuvuga za ruga zimwe zivangavanze ukuntu. Hoya, amasano Imana iziturebera mu rwego rwo kwizera, kandi ni rwo rwego Imana izikoreramo. Izireba urwego ugezemo rwo kwizera no kwatura, akaba ari rwo rwego ikoreramo. Nuko niko bimeze. Bibiliya iravuga ngo haleluya, ngo Imana yanejejwe n'uko Enoki yayizeye yivuye inyuma, ngo iramunezererwa, ngo imare kumunezererwa, ngo kubera wa munezero w'Imana, Imana ngo iramwimura ngo adapfuye. Reka mbabwe, nushaka kunezeza Imana yizera. Haleluya. Uza wizera Imana, nunyura mu makuba wizera. Kuntu intwari zo kwizera. Bibiliya iravuga ngo Imana yanejejwe na Nowa, iravuga ngo Nowa waranyizeye urakiranuka, ni wowe wenyine muri iki gihe iyubakira inkuge nzaguhisha abana zabarimbure. Data turakuzamuye, dukeneye imbaraga zirunyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhe imbaraga, dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire. Reka mbabwire ikintu mvuye nacyo mu kanya. Nahuye n'umuntu arambwira ngo nimufashe nyine bene ibintu zintuza. Donke ni umusaza, aramugaye, afite ukuguru kumugaye, afite n'ukuboko paralize. Noneho ati nsayidira, ngira nk'ishavu, ntamusayidiranye. Si kawaida, si ufite nk'ipesa nti wasayidiye umuntu. Hari ikibazo kirimo isona ariko se? Kandi namwe muzamusayidiye bene abafite maumivu, muzamubafasha nta kibazo kirimo. Noneho ngo musayidiye umumotari wari ufite, noneho atari ku muzehe, wabaye gute? Wa musaza bararakaye. Ese ko mukoroganye, izi faranga muhaye ni zawe, si zanje. Ati muzehe, aturiya musaza adafite ibintu byinshi. Nuko gatandi yewe wa motari we, reka ayo maongezi, ibintu byarangiye. Reka tuje mu bindi duhaye tujamo, ibyo nimba umuzi nimba utamuzi, njisho nakoze byarangiye kandi nakoze ngikuye hehe ku mutima. Reka mbabwire muri uyu mugoroba, uzukora imirimo myiza, uzukora imirimo myiza yo kunezeza iki Imana. Urwandiko Pawulo yandikiye Abakolosayi igice cya mbere 10:10 haravuze ngo mugende nk'uko bikwiriye ab'umwami wacu, mumunezeze muri byose, mwere imbuto z'imirimo myiza yose, kandi mwunguke kumenya Imana. Amen. Hagira uwundi dusomera mu Baheburayo igice cya 11:6 wonyine. Wabonye wasoma. Ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza. Yego. Kuko uwegera Imana akwiye kwizera yuko iriho ikagororera abayishaka. Amen.
ndashimira Imana ko nongeye guhagarara hano umwaka utangiye mu 2022 biranjejeje cyane kandi Imana ishimwe ko twashoje umwaka neza abantu twahuye n'ibintu bitandukanye ariko mu ijuru hari Imana dufite teme baduhaye ivuga ngo kunezeza Imana iryo jambo tugiye kuganira ngiye kubabwira ibintu birindwi biza bituma umuntu anezeza Imana kugira ngo nihute ibintu birindwi bituma umuntu anezeza Imana ibyo uzokora byose uzushira kwizera imbere amasano tugirana n'Imana si ukumenya kuririmba no si ukumenya gusenga si ukumenya gusirimba si ukumenya kuvuga za ruga zimwe zivangavanze ukuntu hoya amasano Imana iziturebera mu rwego rwo kwizera kandi ni rwo rwego Imana izikoreramo izireba urwego ugezemo rwo kwizera no kwatura akaba ari rwo rwego ikoreramo nuko niko bimeze Bibiliya iravuga ngo haleluya ngo Imana yanejejwe nuko Enokiya yizeye yivuye inyuma ngo iramunezererwa ngo imare kumunezererwa ngo kubera wa munezero w'Imana Imana ngo iramwimura ngo adapfuye ihaye inezezwa nuko Enoki yayizeye nta kindi kintu kandi reka mbabwire muri uyu mugoroba kwizera nti kuzakorana na siyanse ibyo byumvikana siyanse ikorana n'ibyo tureba kwizera kugakorana n'izo tutareba ko murumva bihuye se abanebwe bamwe babigize umwuga baza bashaka kuzana amahimba ya siyanse mu kwizera Bibiliya iravuga ngo kwizera ni ukumenya gnosis ni uguhishurirwa ubumenyi ndengakamere buvuye muri ordre y'ijuru bukazanwa n'umwuka wera akabushira mu mwuka wawe umwuka akabushira mu bugingo ubugingo bukohereza mu bwenge n'ibitekerezo umuntu akaba igitangaza mu kwizera kuko Bibiliya iravuga ngo tugenda tuyoborwa n'iki no kwizera tutayoborwa n'ibyo tureba ahubwo tuyoborwa no kwizera reka mbabwire nushaka kunezeza Imana yizera haleluya uza wizera Imana nunyura mu makuba wizera kundi twari zo kwizera Bibiliya iravuga ngo Imana yanejejwe na Nowa iravuga ngo Nowa waranyizeye urakiranuka ni wowe wenyine muri iki gihe iyubakira inkuge nzaguhisha abane zabarimbure reka mabwire ese turizeye burya abantu benshi bazabizera kwizera gusanzwe abantu bagira abandi bakagira kwizera kw'abadayimoni ariko reka mbabwire tuzatwizera dore kwizera uko kuza kugenda mu muntu Bibiliya iravuga ngo dukizwa binyuze he ntabwo binyura mu kuririmba no binyura mu kwizera mu Efeso 2:8 ngo twakijijwe n'ubuntu kubwo kugira gute kubwo kwizera ariko iri jambo sigaye ndikunda kabisa kandi sigaye numva niko bimeze ugomba kwizera uko bimeze kose ukizera kandi kwizera kwarantangaje niko konyine kuza kunetraliza kuneshwa kukazamura nivo yo kunesha ukazugendera mu yindi nivo ndende yo hejuru yo kunesha noneho kuneshwa kugatakara hasi kubera ko ufite kwizera ikindi dusindishirizwa binyuze hehe mu kwizera Abaroma igice cya 5 nk'ubwo mwasindishirijwe no kwizera mufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu Kristo wadushikirije ubuntu dushikamyemo ese tuzatwizera mureke mbabwira abakiranutsi Imana yanezerewe kubera kwizera abasore batatu bizeye Imana bivuye inyuma nta yandi mahimba nta zindi siyanse nta yandi matirimbukanye umwami arababwira ngo mugomba kuva ku Mana mwizeye arababwira ngo nimutayivaho muratwikwa bwana sifiwe baramubwira ngo mwami nimba aribyo Imana dukorera twizeye iradukiza ariko nitanadukiza ica kubyinira ikigirwa Mana ntibirimo Bibiliya iravuga ngo babata mu muriro simbitindaho kubera ko Imana yari yabanezererewe ko bayizeye ibasanga mu muriro Nebukadineza aza kurunguruka niwe mugabo wa mbere wazanye kurunguruka ku isi ni Nebukadineza pakana arasa n'umwana w'intama w'Imana abarimwo kubera ko bizera haleluya ese turizera duhabwa ibyasezeranijwe kubera kwizera reka mbabwire
hakomera ibintu bine. Icyo kintu cyarantangaje. Mu isi no mu ijuru ni ibintu bine bikomeye gusa. Cya mbere ni Imana. Mu ijuru hari Imana. Icya kabiri ni igihe. Igihe ntikizagitinya kuri muremure cyangwa mugufi cyangwa iyo cyakugezeho kizakwikukubita ukagira ritime. Umunsi umwe cyageze kuri Nebukadineza, Imana iramubwira ngo ngo yari ifite mu ishyamba, donke kandi nguhaye bidi yo kuzurisha. Uzurisha asubuhi, jioni na usiku. Uzumurishe kandi ugire umwete, ugire bidi y'imirire y'ibyatsi. Nebukadineza arayigira, donke akarisha akagira umwete. Niwe muntu wagize uramusho yo kurisha kurusha ibindi bintu byose. Takundi yari bugire. Hakomera Imana, hagakomera n'igihe. Icya gatatu kizayikomera. Bwana sifiwe. Ni isezerano. Tiriza ritinya pi. Kandi umurinzi yaravuze ngo amasezerano yose. Uko Imana yatanga. Yakomejwe n'amaraso y'umwami wacu Yesu Kristo. Isi n'ibizavaho. Ijuru. Rikavaho uwizera azabona ayo masezerano. Kwizera gutuma tugera ku byasezeranijwe. Ikindi ndacyari ku kwizera. Kwizera gukuraho gukorwa n'isoni n'ubwoba. Nicyo kintu kizagikuraho ubwoba no gukorwa n'isoni. Reka mbabwire, muzi ba Daniyeli bageza bavuga baramubwiye ngo nawe uzubame uramye. Daniyeli aravuga ati bizashoboka. Baravuga ngo reka bamute mu rwobo rw'intare. Imana imuheza ubwiza intare zitobona. Kubera kunezererwa kwizera kwa Daniyeli. Reka mbabwire muri uyu mugoroba muzamwizera Imana. Yesu yaravuze ngo byose hatabuze n'akantu kamwe bishobokera bate. Ntabwo bishobokera abantu bavuga azashaka arabacya. Ntibishobokera abantu basenze bagakoboka amavi k'igitungwa. Bishobokera abize. Kwizera naratanga ntikuza kuburaho kunyura. Niyo habaye umusozi muremure kuza kuguruka. Umurinzi yaravuze ngo na Imani inaruka juu ya mambo yote. Inashinda hali zote. Wewe ntushobora kugenda. Ngugeri yugera. Ariko kwizera kuza kukujana. Wagera mu musozi utozamuka ukaguruka kuko ko ntikuza kuburaho kunyura. Nimugira kwizera Yesu Kristo. Haleluya. Icya kabiri gituma Imana inezerwa ni ukuyoborwa n'umwuka. Naratangaye. Pawulo yandikiye Abaroma ku 8 no kuri 4 kuza kuri 7 aravuga ngo erega bari mu butware bwa kamere ntibashobora kugira gute, ntibashobora kunezeza Imana. Reka mbabwire nimwinjire mu mwuka. Kurya abantu benshi bigira abana juwa bageze naho baba mu rwego rwo kuyobora umwuka aho kuyoborwa n'umwuka. Nuyoborwa n'umwuka uzanezeza Imana. Mu rwandiko rw'Abagalatiya 5:16 haravuga ngo muyoborwe n'umwuka nibwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Ese tuyoborwa n'umwuka? Tugenda tuyobowe n'umwuka cyangwa turi mu bintu bisanzwe? Nushaka kunezeza Imana uzoyoborwe n'umwuka. Icya gatatu cyarantangaje ni ukudakurikiza imigambi y'ababi. Kurya abantu baba mu mawazo asa no kunyereza ubwenge no gutoba ubwonko. Ugasanga umuntu arasa n'ufite umutima yacukuyemo ikintu cy'ikinogo kibamo imigambi mibi. Kandi akaza agasenga kuwa gatatu kucumwera agasenga kazana Bibiliya. N'abafarisayo barabigiraga ibyo byari kawaida. Abafarisayo kuri teoloji bari abambere, ku mihango y'idini bari abambere, gutimiza amasaha bari abambere. Ariko nibo bagabo bagoye Yesu ku isi baramugora. Yesu akababwira ati muri indyarya kubera amakusudi mabi bagiraga. Zaburi igice cya mbere haravuga ngo hahirwa umuntu utagira gute, utagendera mu migambi y'ababi. Tiyicarane niki? Tukaza wicarana n'ababandi, tukaza wicarana n'abakobanyi. Uruw'Imana insobanuro zawe n'Imana izifite uzugenda ufite imigambi mibi myiza. Bibiliya iravuga muri Daniyeli igice cya mbere umurongo wa 10 ngo Daniyeli agambirira kutiyandurisha ibyo kurya
zibwami mureke tuba tugira imigambi myiza mu gitabo cy'imigani haravuga ngo hari ibintu bitandatu ndetse n'ibirindwi ngo witeka agira gute harimo nk'abingahe munsi cya mbere ngo nta kagabo k'indarike gateranya abantu bazaliwa pamoja umugabo uteranya bibiliya ntivuga umugore ivuga uwo muzehe ufite itabiya yo guteranya abavandimwe uko birivuga ibyo muzamubyubaha mu byo bene uwo uzumwe iyo uturanye nawe ubugushisha kandi baraha kunda kumenya abantu bafite akazi n'abatagafite bafite ifaranga nishi n'abatazifite kazazinduka amenya amahabari y'imiryango y'abandi migambi mibi ngo namagura agira gute yihutira kuvusha idamu ngo n'ururimi n'amaso yike yonezeza imana se reka mbabwire mureke tuba tugambirira ibyiza nka Daniyeli agambirira mu mutima we kutiyandurisha ibyo kurya by'ibwami uze ugambirira ibyiza nubona n'umuntu umugambirira kandi umwifuriza ibyiza cya kane kiza gituma umuntu anezeza imana ni ukwera imbuto z'umwuka burya reka mbabwire imbuto zimera bitewe n'aho zateye niko kuri kwibi nizo bisobanura nutera imbuto z'umwuka gato mu Kristo kandi imbuto ariko nkunda imbuto muzozirebe iyo baziteye ntizigira amahimba aho imbuto iyo yeze iba yeze iteze nuko gukunda abanzi bi se dukunda abanzi mu by'ukuri ariko kandi abanzi bazavuga nabi ni ibihume abanzi none se urabakunda uzorebe nk'ukuntu bazaba kuwongeyeho ubitekereza kandi urabizi kandi bibiri kavuga ngo niwumva ya magambo bakuvuzeho ubakunde kuko gana Yesu yarabakunze na ba Stefano barabakunze none se tuzobakira se dukunda abanzi bibiri iravuga ngo nimukundana ngo nibwo bazagira gute bazamenya ko muri abigishwa nyakuri haleluya iyo ni imbuto y'igitangaza izindi zose zigenda zishingiye ku rukundo iyindi mbuto ni amahoro haleluya amahoro abe muri mwe nico muzamugira amahoro mu mutima iyo ni indi mbuto nishi se zivuga zose ariko iyindi ni ukwihangana Yakobo yaravuze ngo hahirwa umuntu wihanganira ibigira gute bimugerageza namara kwemererwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranije abayikunda icya gatanu kiza gituma umuntu anezeza Imana cyo kirakomeye ni ukuzuza inshingano wahamagariwe mu nzego zitatu ibyo byanditse mu Bakorosayi ku gice cya gatatu urabihasanga nutuzuza inshingano wahamagariwe ni ukuri ntushobora kunezeza Imana hari inshingano duherezo mu muryango hariya mu muryango uru rwandiko rw'Abakorosayi igice cya gatatu n'igice cya kane ubisome bivuga amagambo y'ifamiye ngo nimushaka kunezeza Imana umugore akora inshingano yahamagariwe umugabo akora inshingano yahamagariwe abana bakora inshingano bahamagariwe agera mu rwego rw'uko bashebu abantu bagira abakozi mu rugo ndo Imana ishubahiro mwababyeyi mwe baraha babazehe babagabo n'abagore tugira abakozi mu ngo wabyawe nk'uko abana bawe bavutse ukamuraza ku nkeke ukamwiriza ku nkeke akabura n'umwanya wo kuja gusenga ukaza umwimyoza mu gitondo na nimugoroba wamaruka wazanguje kunezerwa mu rusengero ni ikinyoma bibiliya ni kwivuga uze ufate umuko niko urwandiko iteme bayitekereje Imana ibaho umugisha iravuga ngo kugira ngo unezeze Imana uzuza inshingano zo mu rugo si mu rugo gusa wuzuza inshingano z'abakozi ukoresha uze ubakoresha neza iyo ni inshingano ya mbere iya kabiri ni inshingano yo mu itorero bibiliya iravuga ngo uzi gukora neza ntabikore bimubereye none hari abantu benshi baza bakunda ngo bababwire babinginge gusa ariko batazi gukora nkunda Dawidi duha Imana ishubahiro haleluya ntibigeze bamubwira ngo arwane ariko yarahageze ngo abone Goliyati ukuntu ayatukana ukuntu yasaze ntigeze asigana ngo reka babanze banyinginge yaravuze ngo sinshobora kwihanganira
umufilisiti utarakebwe gutuka Imana agatuka na Israheli. Bwana sifiwe. Muzi cyatumye Dawidi anesha Goliyati. Icya mbere nti yasiganye yabonye ko agomba gukora iyo nshingano. Icya kabiri yatoye ibuye. Imana yari yarabwiye Israheli ngo umuntu uzantuka agatuka Israheli bazamwicisha amabuye. Gatatu yateye ibuye akoresheje izina ry'Imana ngo uteye mu izina ry'Uwiteka wasuzuguye. Ariko Sawuli ntiyigeze arivuga. Haleluya. Inshingano ya gatatu ni ugukora inshingano z'imirimo wahawe isanzwe haba mu gihugu. Uzi ukora inshingano kandi uyishimiye. Ni ukuvuga iki? Umurimo wose ukora ujana no kugirira abantu neza ni ugukorera Imana. Ntimukazamubwira ngo abakozi b'Imana n'abapasiteri cyangwa abaririmbyi gusa. Oya, umurimo wose ukora, inshingano yose, haba hari muri leta n'ahandi, ukabikora neza, uba wabikorera Imana. Burya uri umukozi w'Imana. Nubikora, bikore neza ubyishimiye. Haleluya. Ikindi kizagituma Imana inezerwa ni ugutunga ubwenge bw'Imana. Iri jambo ndarikunda. Muri Zaburi 90:12 biravuga ngo twigishe kubara iminsi yacu uburyo dutunga imitima y'ubwenge. Imana ntizikorana n'igipfu. Igipfu cyojana iby'Imana gute se cyukikagira gute ntako cogira. Ariko Imana ikunda abagabo b'abanyabwenge kandi bafite ubwenge bahishuriwe n'Imana. Pahoro arababwira ngo mugende nkuko bikwiriye umwami mumunezeze muri byose ngo mwere imbuto z'imirimo myiza. Haleluya. Ngo mwunguke kumenya Imana bivuye mu bwenge bw'Imana. Reka mbabwire, ese ubwo bwenge kandi Bibiliya ivuga ngo umuntu nimba ntabwo afite abugira ate naho buzabuva ntibuzabuva mu mayeri kibuza buva mu bindi. Saba Imana ubwenge buva ku Mana. Kandi ubwo bwenge nabwo butwereka iki? Butwereka Imana. Kunda Daniel. Haleluya. Haleluya. Yari umunyabwenge. Umunsi Nebukadinezari arota inzozi ngo yazanye. Ejo bundi narimo mbisoma mbishakashaka sobanura. Ese bano bantu batandukanye gute? Abarozi, abapfumu, abakonikoni n'abandi bazeye babacunye. Niba ndavuga ngo ndeka mbishakishe ndebe abarozi ni bandi. Aha. Ese abapfumu bo ni bandi? Abacunyi ni bandi? Abakonikoni ni bandi? Bagiriye nsanga baratandukanye kure. Noneho naje kugira n'umugisha wo kubaza abazehe bagendeye muri iyo giza ariko bakiriye Yesu baza kubinsobanurira iyo myiza. Duhimana ishobayo. Haleluya. Ngo barabinanirwa bahamagara Daniyeli. Kunda Daniyeli ijambo yavuze. Yabwiye Nebukadinezari ngo abarozi, abapfumu n'abakonikoni n'abashumi ntibashobora kumenya ibivuye hehe mu ijuru. Ariko reka nkubwire iki gitondo wa mwami mu ijuru hari Imana. Haleluya. Mu ijuru hari Imana. Ariko abakozi b'Imana bazavuga neza. Kandi iyo mana yakugize gutyo niyibimbishurira. Bwana sifiwe. Nimara mbikubwiye. Kandi bari bamubwiye ngo muri iki gihugu hari umugabo w'umunyabwenge wasogongeye Imana niwe washobora ibyo abapfumu n'abakonikoni bananiwe. Reka mbabwire muri uyu mugoroba, nimba dushaka kunezeza Imana dutunga ubwenge bw'Imana. Tutugira ubutunzi bw'ubwenge bw'Imana. Muri urwandiko rwa Efeso rw'Abakorosayi bizabivuga ngo muri we ngo nimwo hari ubutunzi bw'ubwenge bw'ubwiru bw'ubumana ngo bwahishwe ngo ariko Imana ngo ibihishurira abizeye Kristo bagendana ubwo bwenge bahawe buvuye kuma. Daniyeli Berushaza umunsi umwe ko ndavuga ubwenge bw'Imana yabonye ikiganza akaboko ariko nk'umuntu ukabona mu rugo muri iki gihe akabona akaboko k'umuntu atazi indoki zose uko zimeze nta kandi kantu kariho gahaye kandi kanko kugikuta. Uwo muntu yo kwimuka nta buryo buhari agasezera ntiyosezera abantu baturanye yoja mu kandi karere kubera ku kaboko gusa konyine kubera ihofu abizera bagira. Berushaza yabonye ukuboko ariko Imana ni igihugu kuboko kurandika. Ntimukaza mukinisha Imana, mureke saa twizera Imana kurandika. Bwana sifiwe.
ngo yari yazanye ibintu zera abimwesha inzoga arasinda asuza ubuzima imana imwoherereza akaboko siyo yayaremye se nuko ufite n'ukwayo uzukinisha imana yoshaka kuforma ukundi wongeye ibindi bintu utazi imana ni imana mureke tuzatuyubaha bibiliya iravuga ngo abone ukuboko kurandika ngo arasoma ngo asome arahahamuka ahamagara abantu bati nahumiwe nabonye ibintu ntarabo abantu ngo barabinanirwa ngiye gusoza baramubwira bati muri iki gihugu duha imana icyubahiro haleluya iki gihugu urimo byanditse muri daniyeli 5:11 kugeza kuri 14 muri iki gihugu hari umugabo ngo w'umunyabwenge ngo ufite imana n'umwuka no kwitegereza no kumenya ngo ni ushobora guhambura ibyananiranye baramuhamagara araza avuga ijambo rikomeye nimba ushaka kunezeza imana tunga ubwenge bw'imana muzorebe habe n'abanyabwenge bazi gukora akazi gasanzwe baza banezeza abashebuje kubera ko bafite ubwenge bw'imana bibiliya iravuga ngo daniyeli araza amaze kuhagera Nebukadinezari amubwira ijambo ryiza aramubwira ngo numvise bakuvuga ku mwuka wera aba muri wowe muri iki gihe hari terme sinzi abari mu kuzivuga ariko bakavuga ngo naka nawe ngo bamugize gute harya ngo arakese iyo terme iri mukuvuga cyane umuntu nimba hari ukuntu nyine agize bakavuga ngo naka nawe hari ukuntu amezi ngo arakese iyo terme ikagendaga abantu bakayigira na naka nyine nawe yaruha akabimenya ko bawe bamuhurahura akagira firigo mu miyoyo akatangira kugira ihofu kubera ko yumvishe ko bamukese ariko hano baravuga ngo Daniyeli numvishe bakuvuga ku mwuka w'imana aba muri wowe kumenya no kwitegereza n'ubwenge nizo bikurangwaho haleluya pararabandikira ngo mumunezeze muri byose reka nsoze mbabwira ngo nimba ushaka kunezeza imana cyanyuma dusoze iminsi yacu irarangiye cyanyuma gikomeye nacyo kandi kitoroshe mugomba kumenya kandi mugakora Pawulo yavuze ngo ni ugukora imirimo myiza ariko muri Kristo Yesu ushobora gukora mu buzima yose ibaho reka mbabwire ikintu mvuye nacyo mu kanya nahuye n'umuntu arambwira ngo nimufashe nyine bene ibintu zintuza tonke ni umusaza aramugaye afite ukuguru kumugaye afite n'ukuboko paralize noneho ati nsayidira ngira nk'ishavu ntamusayidiranye si kawaida si ufite nk'ipesanti wasayidiye umuntu hari ikibazo kirimo ishona ariko kandi namwe muzamusayidiye bene abafite amawumivu muzamubafasha nta kibazo kirimo noneho ngo musayidiye umumotari wari ufite noneho atari ku muzehe wabaye gute wa musaza bararakaye ndetse ko mukoroganye izi faranga mwaye n'izawe si zanje ati muzehe aturiya musaza atafite ibintu byinshi nuko gatandiye we wa motari we reka ayo mawongezi ibintu byarangiye reka tuje mu bindi duhaye tujamwo ibyo nimba umuzi nimba utamuzi njisho nakoze byarangiye kandi rekoze ngikuye hehe ku mutima reka mbabwire muri uyu mugoroba uzukora imirimo myiza uzukora imirimo myiza yo kunezeza iki imana ariko nuyikora uyikore wizeye Pawulo arababwira ngo mugende nkuko bikwiriye ibyo mwahamagariwe aba umwami mumunezeza muri byose reka nsoze iri jambo kumunezeza muri byose iyo ugenda uze ugenda unezeza umwami nuvuga uvuga unezeza umwami niwumva wumva unezeza umwami nureba kureba kwawe gusa yawe yaravuze ngo nasezeranye n'amaso yanje nagiranye kontara n'aya maso kandi amaso ni igihumbi nimwo hazashaka kuba umuzimu wihariye aravuga ngo nakoranye kontra n'amaso yanjye mwese nabashate kwifuza umukobwa arasezerana niko bigenda nubona uzureba neza uvuge neza utekereze neza nimba uri kumwe n'abandi mubane neza uko niko kunezeza imana soze mbabwira ngo mureke tunezeze imana muri ibi bihe dutangije umwaka mu kwezi kwa mbere tangira ukora urugendo rwo kunezeza imana
Bibiliya iravuze ngo mumunezeze muri byose. Nuzozuririmba, uzuririmba indirimbo zitari ukwiyamamaza. Nubwiriza, ubwirize bitari ukwiyamamaza. Nusenge, usenge bitari ukugaragaza kuri igitangaza. Ubikore unezeze iki Imana yakuremye. Pawulo yaravuze ngo sinza nkora nezeza abantu. Ngo yabaga nanezeza abantu mba naragumye mu mategeko nk'abafarisayo. Ngo ariko kubera kumenya Kristo ngo nkora nezeza Imana kuko ari izongororera izo nakoze bijanye n'umunezero. Mwaguruke dusenge ndashoje iminsi irarangiye. Birashoboka ko twanezerwa mu bihe byose no mu makuba. Ni kumukristo ukura meza aja nezerwa iteka ryose. Reka dusenge kandi umuntu yisenge ubwire Imana ngo Mana umpe gukora kugenda kunezeza muri byose. Mu muryango wanje nkunezeze, mu itorero nkunezeze, mu gihugu nkunezeze, no mu baturanyi nkunezeze. Data mu izina rya Yesu Kristo mwami. San Yesu. Ndabizi ko muri iyi si dufite urugendo rurimo imisozi, rurimo ibibaya. Umuririmbyi yaravuze ngo nyura mu misozi nkanyura mu mataba, kandi aho hose ngo hari ibirusha umutima. Nyamara nasaba Uwiteka kugira ngo afashe. Uwiteka nawe ntatinda kunyumva. Haleluya, haleluya. Uturinde imyigishirize y'abagnostike n'abamitoloji. Ureke imbaraga zawe zigaragare, tumenye Kristo. Nitumumenya tugende nk'uko bikwiriye, tumunezeze mu kwizera, mu kwera imbuto z'imirimo myiza, kukwera kuri byose muri byose. Reka ubwoko bwawe mwami muri uyu mwaka mushya, muri uku kwezi, ureka imbaraga zawe zigaragare, abantu bakunezeze babikuye mu mitima, bakira ubwenge buva aho uvuye, kugira ngo babashe gukora imirimo yo kukunezeza. Tubisenze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhe imbaraga, dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire.